Kosi mje bintu bibye urabikoze. Aye mite mi ba mi. Ni ama safari kuzanye cyamo. Akana gatwe ko kuzanye cha zabashitsi urakabona. Bita shapeti. Kosi muse. Iyo magari kano kuri rizuba. Ubarange ndamamera. Ihangane musore hari ahantu nabanje kunyuka. Eh bivuze ko andi hantu wanyuze kandi uziko dufitanye gahunda. Nyine ari ahantu naci. Naho ibyo bishira abantu bahaye gaciro wowe wabikujyane. Ariko uri umusazi. Eh wakubwira izuba amagaritseho wagerekaho no kunyita umusazi. Hanyuma ngiye sinarigendagaho ariko kunyungu zawe. Hanyuma se wowe nta kintu uri bufateho. Cyo ndi bufateho se nyibuze nawe. Ntabwo hapfa ariko inzara yakwica. Reka nzara. Mba muvandi garuka mubwire. Urabona nene gukubwa ndi mu muhanda nkananirwa no kujya kwihagarika. None ushatse kuvuga ko ari kuri toilette. Yego. Eh nagize ngo harundi muntu mwagiye guhura mbere yuko duhura. Oya. Okay ngakura muzo boro turebe. Gira vuba bari. Sanje ndeshije buhoro. Usagize umuntu ugufata. Urabona nibindi turebe. Fata nyine. Nibiwazanye nibyo nyine kwa musaza uhembwa ngaho 1300 ariko wagisaza wenda gutonga utera umuzigo boss wawe warangiza ugaterura inkwe turi munsi y'umushara wawe eh urabona izo nkwe tuzitarenze karenge mukwirire urabona hano bafata ikintu nanye nkafata akantu ariko akazi reka gukabye iyi nkwe to kari nziza wabona twayiburamo 1100 ugafatamo 2 nandi nkafata 8 umvira aho ubera injije nyuma yo gufata uwo 8 se ukabaye mwaza tukabana tukabana kuri boro 1100 cyane ubu boro 1100 niyo tumye uva mu rugo ugashwana na boss dushwana se duhuriye he ko nayo nkaita ngenda ubatazi naho hanyuma ngo tubane cyane rwose none se si watumye nshwana na boss hanyuma nkamwiba nkagenda n'urwo ruhara none se ari cyo rugutwaye ubushatsi kugira ngo aba baby bose bansura bagusange mu rugo banshirewe niko se kushaka kuminduka niwe wambwiye ngo nzibe boro ngo nze tubane nge nari nzi kuziba boro ifatika ifite ingufu none wibye ibikweto izinkwe tureba nazo ureba zirakomeye fata ibikweto byawe none ntagire n'ijana uzamaho umva se muvande ngano ziguri uyu munsi wa none ejo nzakuza no ibori jewe nzigure bavuganye gwiki twavuze kuganye ko uri bwire bori fatika no basi hagaza nka miliyoni imwe none uzanye inkweto z'ubumbi 10 none sungura gira ngo nge ungura ndacyasubiye kwa boss kandi ari wotumye nshwana nawe nkavayo baga wifashe urumva kuri inshuro nago mari ihangane pe wigenda wigenda wabunereranye ariko kuko bajya bavuga kuri ko umuntu ashaje asubira bwa nge nagutumye bori kaze uzanye inkweto none sinari kuzana iki ko boss wawe ari umukene ikintu agira gihenze ni inkweto sha ni inkweto pe kuko nize yambara kabego kuko ibindi numva bavuga ngo ni bya ni bimashini bya frigo bya konjerateri ibintu bya strazeri na bya laptop Nacyaki televiziyo kinini cya Frat ariko se shaka izopa usigize uboro zikaze gutyo ukibiza inkweto yewe none se nikuzana ibyo ngibyo naso amugenga uko utatu ibyo bintu bikaze nk'ibyo atu iyo mbimenye mbe nabipakiye igifuka byose nkabizana nkabitera umuti niyo mbimenya koko ntabwo mwarindagiye none se biranare kubimaza iki niko muze uzu utere nk'imashini nka bitatu z'ukuntu byahita biguhindura ubuzima ubwo niko utambwiye nyine ubwo turihombe duhomba gute ko narirarenga subirayo ugende umwinginge paka kwakiye nanye nzaza kugufasha kubiterura ubusara byumvara atabyumvara buzwa niki wogiye mfuka musaba imbabazi ebana vati boss sinzongera yego turukumvikana cyane rwose sawa gira vuba gende gende vase muvandi wandinze tukajyana ujyana nande tugenda wagisaza wagenda tuzajyana nabwo twateruye izo boro angegeraho Buze ko utaruhuka Fata pene ni pepo punu fata kuka Andika Smartcast TV Comedy Style Bebe kusi kivi Ama kapo nyonge ye ni onero kuwasetsa Ni onda hero Comedy Style Smartcast TV Comedy Style Smartcast TV Comedy Style Chano mzize yo comedy Comedy Style Smartcast TV Comedy Style Hello, boss. Ite muze bisa uragarutse cyangwa ndarota ndagarutse boss nese ko ari wagiye utanseze nabonye ari watinze gutaha eh ngo rambeze ko tundu kwange rero Se ko ntarebye neza nibi gusa wajyanyera Ni izo ngizo zonyine Umusaza w'inyangamugayo cyane rero
aho gira amahoro ngera wigendere ugize neza cyane none se baso ndabareba ngo bari ibiki sari nyine gose narahemutse ngenda nitije dukweto ariko ubu ngo nurinde utwiru vuga utari wazibye wa mugingaho muzitize ngo ntubuzambaye se se boss kutangiye kumbwira nabe nyine ndakubaza uremera ko wagiye unyibye cyangwa gose pe boss nime cyane nazibye bose kugira ngo ibinkweto uri wabuze iki nta nkweto zo kwambara nari mfite inkweto warazinsabye ndazikwimasa oya boss ntabwo wazinyi bose kujya utinyuka kuva hano kandi tubanye neza ukantavunanye gose boss mu myaka 20 tumaranye ubwo nekeje kukwiba ariko ni iki kintu cyatuma nkwizera wanyibye inkweto ejo wanyibye ikindi kintu kirenze mu maso rero ugende nge ntabwo nkeneye kubana n'ibisambo koko boss wabona natinyuka kukwiba naho ngiye hose bibanyanga kubera kagahara kanjye banera n'amabuye nose kubiye utabiha agaciro byibura uvuge turi mu boss wanjye byibura wehe amfata neza mu buzima bwose tuba tumubanye mu ntubizi ndanakwihangana ibyo by'uruharanye nsi ngene no kubireba kubera icyo bumva wagenda gucyo cyenyeke nukuri ku Imana mbabara pe shimone zamba sinzongera no kubikora n'umunsi n'umwe n'ubwo bizigera binza mu mutwongo cyangwa bize mu nzozi asa ngiye ndibaza ikibazo kimwe ibi bintu ndo wabyitekerereje kuko ubundi ko kuva kera uri umwana mwiza nta n'ubusambo ha n'ijana n'amafaranga nyasiga nuka yasanga ubundi shitani yagushutukajyana inkweto ni iyihe reka nkubwize ukuri rero uri kundega amatwi ngiye nshobora no kukubabarira ariko kugira ngo uhabare nabwo biraza kuva kure kuri ku Imana ihangane pe ihangane mbabarire cinkoni zamba kuko nanjye sinzi cyane rwose sinzi iyo satani ho yavuye ikanze mu mutwe wanjye wibeshera satani satani niyo yagushutse ngo unyibire ngo rega satani niyo igusha umuntu mu mutego w'icyaha aha nzaba ndabona umuntu muzajya mu ijuru mugasanga satani yarababariwe ari uri ku marembo y'ijuru yinjiza wagize neza n'uwagize nabi ubwo ngo no muzamucikira hehe ah nyaba yarabuze n'umwana byara akaba yaramusize mu isa akaba ari ugututeza ibibazo satani sarabya abahanga se ni bavuze ngo gahini ni uwe nakagenda wa mupagane ubundi gahini ni umwana wa Adamu akaba grand frère wa Bethe none Adamu zibigwe bye cyane rwose ndabizi uriya ni we waremwe imbere yacu natwe tumukomokaho none no wa mugore wabitaga Eva amukomoka mu rubavu cyo cyenda cyumva boss hanyuma nukubera iki bacumuye nuko bari urubuto imana arayera babujije ubwo ninde z'ubwenge wabahaye ugo rubuto ngo baruge ni satani none se ugo rubuto uraruzi kutuje se wese uraruzi satani yahaye urubuto Eva ruri hagati y'ibiti bibiri ariko abantu ba kera barabahanga mu gutanga ubutumwa babucishije mu migani Pega bishego mushatse kuvuga iki muze gishego kirimo aho ngaho ngo ni iki ibyo bireke nago nakwirirwa nkurenganya uzabimenyura cyari muto iki semenya ntazi none umuntu utazi urubuto rwari hagati y'ibiti bibiri ubwuze iki nyanze byose ugo rubuto se ni imyembe n'amarunji ni mandarine n'amapapayi se ni inanasi se ni iki mu rubuto umuntu arya akamenya ikibi n'ikiza haleluya nkuba yuruha Amena boss nubwo mbeshye bizera yikukurukuze icyo nashakaga kukubwira nuko satani yanshutse ariko satani agushutse ate ariko boss nimba satani yarashutse Adamu na Eva njye ndi ndo kumunanira okay muze ntabwo uri kumbwiriza aho uri kunyigisha ijambo ry'Imana urumva kwarabanyiragoye buriya njye ntabwo nagutererana nkore ibintu ngibyo rugiye kunkora cyane rwose boss ufite urumva uri tayari none neza neza cyane okay njye njye kukubabarira urumva wongera uwe umwana mu rugo ariko nawe ugireka gukabye umwana mu rugo cyangwa umukambwe mu rugo oya muze umuntu wese ukitabwaho abameze nk'umwana mu rugo uzi yuko nicujije icyatumye ngaruka hano muri uru rugo oya muze wikwicuza ndo n'uri ntarirarenga ahubwo nimba wumva uri kwicuza neza reka ngusubize inkweto zawe wigendere kuko nubundi nge ntazo nzongera kwambara uzajya uziyambarira oya sinagutada ehe none urero nibyo nakubwiraga ngiye mu kazi amafaranga ni hariya mu kabati uhaho ituteka makanyanze kuruhuka ibiryo byabonetse dore maze iminsi ntaryo saba rero amahoro ubwo ngubwo urisanga mu rugo iwacu saba boss wanjye ugira akazi keza pe ni ukuri ku Imana umva rero umubwire hano tugiye kwiba ibintu ku byo uzasaza udakozesha gusa ibyo bintu byaba ari ibiki iyi nzu nayibonyemo boro za danje muze kabisa byo birimo bya danje turahera mu gikoni dutwara amasafuriya n'amabito Ucicwa gisaza uri mamabido aho niho ubera injije n'udutwara amabido 10 ni harimo bitanu n'udutwara amasafuri ya 7 urumva yuko umufungo utawe wiyongere asubuze nk'umwe uburenganzira ngusora ibintu biri mu nzu turi bwibe wazana n'iki naza n'ibikombe bya plastic birimo hariya mu nzu amarido n'ibibido n'amasafuri byose nkabizana umva rero umubwire muzehe ibyo uvuzana na kimwe turi bwibemo none se turi ibiki ni hagira ikintu usohora kitari mashini cyangwa firigo turumvikana
Mashini se iriya mashini yakumarike kwitana ivomesha amazi. Usikira mashini ya gutunga umwaka wose udakora. Okay, ubwo ndayizana. Nibi yikosa nitubyiba. Ariko se ufite ikihe kibazo? Ibi yiko amasafuriya ibibido. Ubwo nibintu wajya kwiba. Erega nibyo mbona byangirira kamara. Oya, ibyo byihorere ngiye kugumpongo ugomba kugendera. Urumva? Nubwo inzu yizi ntago yizi kundusha. Ngerega nahabaye kera. Urumva? Ngiye kunyura ku muryango w'inyuma. Unyure mu kuwe imbere. Ngo turahuriramo. Ngiye kutanjya mu cyumba. Urumva? Mbe mbitero. Ndakora umuturo ibi kutanga amasafuriya. Turaserera muze. Turikumvikana? Nabyumvise. Ubwo wasanga ubitaye hano. Ndaramuka ngiye mu kubona ni ifoke cyangwa iki yiko. Tata dushwana. Ke undakaje, undakaje. Nabo boss araza ryari? Banza umbwire. Boss araza ryari? Boss akunda gutaha ryari? Akunda gutasa moya za nimugoroba. Sama za nimugoroba. Ibintu tujye kubikora isaha imwe kandi nabiboneye mu kiriyo. Bya bintu byose niboneye mu kiriyo. Urahira. Ni ukuri kw'Imana. Ariko mbabarire. Umbabarive ni ikintu kitwi foki kiko sinonye ngabisoromo kabiri afite na mucuko panziza ka umari nkatata icyo cyo kingenzi ikintu nakubwiye tugomba kwiba ni firiko urumva machine laptop urumva ku machine nakaka ngateka na protomanto ibyo protomanto imyenda ndakubwiye mu byigenza ari nyine protomanto imyenda imwe yisinga ndakubwiye muze urakomeza kunshyushya mu mutwe uratuma mucangamo nkinshi nk'ebyiri tangiye niko mbayeho No se naje nokubara amabati. Oya. Tugire vuba vuba. Yego cyangwa oya. Yego. Tuvuganye ngo iki? Tugiye kwiba imashine n'umucukopa. Akuse igiye nakubuki ibyo bya mucukopa, mucukopa ugiye kwimaza iki? Ariko ndabe kugenda mbugu. Ariko uzagenda uzayigura muri ibyo bintu twagu twibye nyine tugiye kugurisha. Sawa na kibazo. Musaza basaza wagira ngo batekereza basubiza inyuma. Muse ikosa ikosa rimwe rito. Iri jambo ryanyu muvuga mu gihe kiri mu gihugu. Niza telefone. Fashaho kano kantu. Allo. Sheri. Misi igisambo ni 40 tuzongera kuvugana nyuma y'imyaka 6 bandekuye.